Ndabizi ko ari we mwiza muri iyi karitsiye. Yaba wowe, oya, uwo ni uwanjye, niyo nahaye umutima wanjye wose. Mushaka uko tubigenza nyine, mushaka uko tubigenza tutabe iki? Kabanze mbaze viye, ndi kubona aryamye. Uriya ntukamumbwe, ngaho mubaze turebe uko biri bugende. Gusa nimutashaka uko mugura iyi gaze, kurya ntabyo. Kuri ya gahunda twari twavuganye yo kugira ngo ujye kubwira muzehe abe yaguha imitungo afite, byagenze gute? Yewe, ndabona twanze kumvikana. Uwo uzabona muzanye kandi ndabizi uzamushima. Urashaka kubyinira mu mafaranga yanjye? Yanjye kandi nkora. Yaramvuye. Njyewe nakubwiye ko njye nta kintu nzigera nkwaka ngubu ngenda. Wiga amashuri abandi biga ku kigo kimwe bakagisoza bagahasoreza, noneho wize ku bigo bitanu. Ibibazo ubwo burere. Aha twebwe kubera ukuntu amafaranga ugomba kuyampa, ntabwo. Mbwira nyine wowe, mbwira amafaranga ushaka. Umva man, nimero zisa ni man. Buriya baciye umugani ngo ubyaye ikibazo arakirigatira, eh? Reka nkubwiye viye, iyo migani yawe uri kuzana niba ari imigenurano simbizi. Niko wacya. Viye, itonde. None se ubwo tubwizanye ukuri, sibyo? Mu myaka ubona ufite, urumva iyo migabane ushaka wayikoresha iki, ko nzi ko amafaranga no ku ishuri nishyuraga kabiri? Mhm. Cyangwa icyo kigare cyawe bagufasha barakuforoma bati: "Buriya siko rero afite amafaranga, genda umubwire umutekere imitwe uzane turye." Hmm? Papa, hoya. Hoya shaka mwana wanjye, ndeba kure utagira ngo ubwo ntabwo mba nakubonye. Ahubwo ubwo ntabwo ari ibyo ngibyo, ntabwo ariyo kashaka kunshyiraho. Papa, ikigare narakirinze ku rwego ruri hejuru. Ntakirinze cyo cyakwimuraga ku bigo buri munsi. Narakirinze ni ukuri pe, papa. Nemere ko wahindutse. Narahindutse ku rwego ruri hejuru. Urazana udufanta sha, wanywaga za mugo sha, ninde wagushutse? Papa, nabonye n'umukobwa mva ko nyine nawe twakundana, tukaba twakubaka umuryango, kandi nawe urabona ugeze mu zabukuru. Nta niyo mpamvu ibintu mba mbigusabye ubundi. None se Guhora nywa biriya bintu nabonye ntacyo byangezaho. Ubu narahindutse ku rwego ruri hejuru, niyo mpamvu rero nkwegereye ufashe twinjire muri business, dukore ibintu bigere hejuru. None ibyo bigare byawe nibiza muri business zanjye? Papa, narahindutse nanjye ndabyanga. Ibyo bigare narabyanze, sinyibikeneye mu buzima. Nkeneye gukura None se ubwo ngubwo nkaba umuntu w'umugabo. Ubwo rero wowe ikintu nkubwiye ni kimwe, sibyo? Yanga ibyaye ikibazo irakirigata, sibyo? Nakwemerera, ariko nkugira icyo ngusaba: ntabwo wanza ngo untere injuga nonaha ngo bikunde. Banza unyereke umukazana ntubakire urugo, amazu arahari, sibyo? Uhitemo iyo ushaka muri ziriya nshyashya, cyangwa ubwire tuvugurure iriya yo kuyirebera, sibyo? Numara kubona nzaniye umukazana n'iyo migabane, uzambwire nyiguhe. Ariko uri umugabo, wabaye umuntu w'umugabo. Gusa uzajya uhora ubunga aho waraye uyu munsi si uraye ejo. Ahubwo no kuba uri aha ngaha sinzi ukuntu noneho wisubiyeho. Nka fanta ni iyihe ubwo ushaka kunywa? Ni setura. Masha, abana bashyizemo tike sha. Ya papa, sinabikora rwose, n'Imana mva n'Imana se yabyemera? Ntaho rero, icyo nkubwira ni kimwe: ntabwo nakeka umwana wanjye. Ikindi icyo nakusaba, nzanira umukazana, sibyo? Nuba wazanye umukazana hano, iyo migabane ushaka, ariko namaze kugushyingira uri mu rugo, nawe ukamenya urugo icyo ari cyo, ngo uri mu kigare, ngo sinzi ngo banshutse, bagushutse, nturi umuntu mukuru. Nashatse umugore mfite imyaka 19, noneho ugize 23, nta gatekerezo, gaze ngo yashize, ngo papa ngo ngwino, ngo nta soni uba ufite. Umuntu w'umugabo, reba ubwanwa ufite, hari ibyo n'ibishyu washyize mu ngoyi. Papa, niko wambyaye. Rero usigaye uri umutinganyi, wateye kanta. Niko wambyaye. Gihungu noneho. Papa, niko wambyaye. Yewe data we, upfushije mpagaritse kibura ni amaherena. Papa, narahindutse ku rwego ruri hejuru. None izo kanta wahindukanye gutera kanta. Oya papa, aka ni agasubaru, mba nagiye muri salo bakankorera. Suba giki? Subaru. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Hari ikintu nibutse, banze mpamagara uriya mutipe, uriya musijama, ndebe. Nimero ye se sinyifitira? Sanze atariyo yampaye namwica. Alo? Alo. Umeze ute? Meze neza. Meze neza nawe? Yego. None ko tutamenye se, mwagerageza mukatwibwira? Amazina yanjye banyita Gasaro. Gasaro. Yego. Nyine hari umuntu natumyeyo nimero zawe ngazime azinzanira, nyine niyo mpamvu muhamagaye. Nimero zanjye se ninde waba waraziguhaye? Ya, ni akana nyine nazitumye. Yego. Kabwira ko nshaka nimero zawe. Ok, byiza cyane kumenyana namwe, nanjye nitwa Damuru. Sinzi niba wenda waba unzi, niba warambonye, it's okay, byiza cyane. Ntabwo nkuzi nyine, nagutumyeho umwana, narakubonye nyine mbona ndagukunze, nifuza ko twamenyana. Ok, byiza cyane, kumenya nta kibazo, tuzagenda tumenyana gake gake, kandi ni iby'agaciro kumenyana nawe. Wawe. Utuye heza? Cyane, hano hafi, banza tunaturanye. Ok, asante sana, tuzagenda tumenyana gake gake. Dutuye muri karitsiye. Sawa, akazi keza kandi ibintu byiza. Wawu, mbega ijwi! Sinzarota duhuye mwana we, si tuzahura ryari? Umva ndaje. And when you you go, I will fall back apart. Find peace. Uruganda ze ni urwaye. Mba nagiye muri salo. Tuzaba umuntu w'umugabo uza n'umugore atera ikanta nawe utera indi, ubwo uraje ushyireho ibisuko bigera mu mugongo. Oya, sinabikora. Ugiye gushinga urugo. Njye ndi kumva nkeneye kuba umugabo. Ntukenera kuba umugabo, ibyo bintu uhinduka. Nkoreho umusatsi, ugire nshyireho uruhara. Furesheri zawe. Hoya, ntabwo nshaka uruhara, umusatsi wa nyawo wawe. Ibyo bintu ko nakubyaye n'undi ufite umusatsi w'umukara, urawuhindura umukara ngo bigende bite kandi n'undi ari umukara? Ntutwana umusokoza kandi aha hose buba buhari, ariko ndeba utuntu wasizeho nk'utwisekuru. Kuba umugabo biragora wa mwana we. Papa, ariko utagira ngo ni ibintu biza bigakwituraho. Nkeneye ko ufasha. Ukeneye ubufasha, banza unzanire umukazana n'iyo misatsi uyikureho, usigeho umusatsi wa natirere wawe muzima. Papa, uyu musatsi ni uwanjye. Ntabwo ari uwawe, ndabona Ni n'ibintu uwanjye. by'umukara byavuye he? Uyu musatsi Ibyo Nagiye muri ajya salo. se supaguru? Ni Subaru. Nagiye muri salo. Muri salo Neza, barabikora. Subaru mu Kinyarwanda byitwa gute? Subaru ni ubwiza bw'umusatsi bashyira mu musatsi. Ko nzi ko se umuntu ashyira mu musatsi ari ubwiza bw'abagore, wenda ari nka nyoko kubivuga ntabyumva. Se nkawe urashaka ubwiza bw'umusatsi, ngiye ko ntabishyiramo ubu ngewe nyisigiye ifukana, ubu ntabwo mu mutwe ndi mwiza, ubwo wowe Uri mwiza biragaragara, papa. Kweri. Se nkawe ubundi reka mbanze nkubaze, ntinaguteye inda yawe ntasinze, ibyagenze bite? Cyangwa nari nasinzi kabisa? Okay, icyo nkubwiye ni kimwe rero, sibyo? Ibyo twavuganye urabizi. Nunzanira umukazana nkaba nagukoreye ubukwe, nibwo ugomba kuba umugabo nyine, nkavuga ngo nashyingiye umuhungu wanjye, niyo migabane akaba aribwo uyibona, sibyo? Birumvikana. Isezerano ni iki? Rya babiri. Ntushake biba ariko risohozwe. Aho imfura zisezeraniye niho zihurira. Ugenda ujya kugira ibyo ukora, ntabwo ni ukuvuga ngo n'iyo gaze ntukambaze amafaranga ufite iyo myaka, kiranazira, urumva? Iyo myaka ntabwo ari iyo gusabiriza. Ubwo se wabonye ayo kugura fanta wayakuye wundi cyangwa wayanyibye nayo? Ntayanjye pe. Okay, sawa, urakoze cyane, ako gatekerezo ni sawa. Reka njye kugura gazi narebe nshake n'ibindi bintu mba nkora mu rugo. Nta mutima mubi, papa. Sawa. Ambo ngire nka rero muvandimwe, nce muri wa muhanda dukunda gucamo tuvuye mu kazi, suzi? Yes, ndabazi. Urabizi ko cyagiye ejo nakoze, ejo ari wari ufite off, njye ari bwo nari nakoze. Ngire nka nce, urabona cya gipangu gituye ruguru yacu, so kizi? Ndakizi, cy'ubururu ahari. Narebye neza. Ngira ngo urakizi. Ngire nka ntambuke ku mukobwa mwiza ute. Waratambutse wamubonyemo? Njye natambutse, uwo mukobwa yarasohotse mu gipangu. Nabyumvise. Cyo hirya dutuye, ariko nza kuneka amakuru y'uko uwo mukobwa atuye mu gipangu dutuyemo. Atuye mu gipangu dutuyemo. Ubwo yarahasohotse, ubwo yaravuye gusura mugenzi we se cyangwa? Oya, nihaba. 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 Ariko ntabwo ndamenya neza ngo aba muhe muryango, kuko urabizi ko twimukiye muri iki gipangu vuba. Ndabyumva. Uvuze ngo wakunze utaramenya n'umuntu wamukunze. Oya, none se gukunda umuntu bisaba ngo umuzi? Oya, ngo ntabwo bisaba ko umuzi, ahubwo ni ukuza, ahubwo ndashaka kuzamperekeza. Yaguherekeza. Wabibwiye umusaza ko ari we bajyana? Niba wumva ufite gahunda bibwira umusaza. Umusaza ko yambaga. Nuko nyine wakoze ibidakorwa niba wumva utajyana umusaza. Kugira urabizi nyine kafunga umutwe. Kumbwira umukobwa ari ubwa mbere, reka wenda ashire iminsi wenda dukunda. Narana ubwo se wajya kubwira umusaza ngo nakunze umukobwa, naranamuvugisha ngo banze menyane nawe neza. Urumva ko rero byaba ari ingorabahizi kabisa. Ntabwo ari bya bindi byawe by'umbeshya kenshi, ukumva none umutima wakunze tu. Umva nkubwiye muvandi, rega turakuze. Wamubonye ni mwiza, ameze neza, muri make wumvise bya bindi warimo by'akajagari byarangiye, Ameze ukumva neza. kwemereye byaba Kereka atanyemera afite undi, naho ubundi ngewe bitewe n'uburyo namubonye, umukobwa witonda, nubwo namuzi nyine tutaraganira neza, ariko ni umukobwa witonda. Petit frère akaba arakunze. Reka mubwire rero. Umva jyewe bingejejeho ndabyumvise, ubigemo nyine, ariko ntabwo nzagenda nka grand frère wawe, ahubwo uzagenda nkaho uri inshuti, ndi inshuti yawe bisanzwe. Ibindi ni vi uzajyayo, kuko ntabwo birebeka neza kuba wenda wajyana umuvandimwe wawe kujya ku ese navuga iki, ni vi uzajyana Ese niba ubundi uri sawa. Kamubwira urundi rukundo rwigera aho rushaka, sibyo? Nshobora kuba namukunze watankunze, ariko ibyo byose bibasha nyine umuntu abanza agaca hehe mu kiganiro kugira ngo abanze amenyane nawe. Bibaye binanze ni uko nguko nyine naguma mu rugo nkaterera ishara nyine. Uretse rero nkugire inama nka grand frère wawe, urabizi ko nkuruta. Uwo mukobwa niba wamubonye ukamwishimira, ibyo byose nta nimero ze ufite, shaka nimero ze. Ko nabonye agoye kumvugisha. None ubwo bizagenda gute? Uzajya iwabo utamuvugishije, ataguhaye karibu? Ahubwo se buriya nta kuntu wazamperekeza? Kuguherekeza ndabyemera, ariko banza umuvugishe ku buryo tuzakora urugendo tuzi aho tugiye, tuzi n'aho tugiye kureba. Gerageza ubone nimero ze, muvugane kuri call, muganire. Nimumara kuganira uzambwire tugende, yumve ibyo ari byo. Ubwo bazamenya umuryango winjira ari uwuhe, kuko buriya mu gipangu habamo imiryango myinshi. Nakubeshye, mu buzima bwanjye nibwo bwa mbere ungira inama nzima. Iyo nama niyo. Shaka nimero ze umuhamagare, ariko buriya ntanakunekera, buriya ushobora gufata nka nimero ze ukamutereta, ukumva ibyo akubwira. Niba wenda aramutse akwemereye, wampa nka namba ye, njye nkaca ku ruhande nkamutereta, nkumva ko ari sérieux, yemera cyangwa se akwemera ko uri umukunzi we. Icyo gihe nibwo ufata urugamba rwo kujya kubwira umubyeyi. Ntabwo naguhemukira, ariko ujya unyizeye. Ndumva uzanyemo ibintu by'inuza. Uzi si impamvu? Wowe urafushye kandi ufuhira n'umuntu nawe ubwawe Unyuze biri gute? utaragukunda. Nafuha kandi- Njye ndashaka kugusuzumira, kuko ntabwo nshaka kugwa kuri ba bandi. Mbese ubwo wafata vieux ukamujyana, urabizi amahane ye. Uramutse umujyaniye ubusa, umukobwa akakwambika ewana. Nyine wowe ngenda ndashaka kumbwira impamvu nyine wumva ko njyewe naguha nimero ye. Ni ukugira ngo muhamagare, wenda ngenda namuhamagara turi kumugusuzumira, numve ko agukunda. Oya, urasuzuma se ni ikinyabiziga? Wowe nagira nkurebere utazaba kuri ba bandi b'ibicupuri biri aho ngaho by'ibirara. Oya, oya. Ariko nibyo wenda bitakunyuze, wowe tereta, bifate icyo bita gutereta. Urabizi. Ubimwumvishe, umwumvishe amarangamutima yawe. Rero urumva nyine ko amafaranga niba yarabonetse nta cyabura nyine, igisigaye ni iki? Ni umugore wo gushyira mu rugo, amafaranga tukayasangira. Niko sha, ega nahereye kare kuva mbumviriza. Niko sha, amafaranga ubonye, amafaranga ushaka kujya kuyasangira n'abakobwa. Muzehe rero nawe. Ako kigize kigegera n'imisatsi. Aya muzehe nawe, ibintu byo gusuzugura imbere ya mukuru wanjye ntabwo aba ari sawa. None se si mukuru wawe? Hari ubwo ari None se- murumuna wawe? Vieux, nta kibera ari kumbwira. Nta kibera ari kutubwira. Uramushyigikiye? Ari kumbwira. Nawe ntabwo ari kumushyigikira. Uramushyigikiye? Nyine uri umubyeyi nyine. Ni uko ubyumvise. Reka nkubwire, si uri umubyeyi? Reka musobanurire, si uri umubyeyi? None ko ntigeze numva uvuga ku bintu by'amafaranga, uvuga ku bintu by'abakobwa utarabona akazi. Oya.